Twongeye kubasuhuza inshuti abakunzi ba channel yacu aho muri hose, aho muherereye ku migabane ku isi, turabasuhuje kandi tubifuriza gukomeza kugubwa neza. Reka tugira ngo tubagezeho amakuru y'uyu munsi tariki 26 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026. Ariko mu by'ukuri inshuti bakunzi bacu, ku muntu waba utarakora subscribe aribwo bwa mbere yagera hano ku kinyamakuru cyacu, twamusaba rwose akandi subscribe, like, share na comment kugira ngo azajya abona amakuru n'ibiganiro byacu mu byo bitamugoye. Kandi mu by'ukuri tunashimira abakoze subscribe, ukandaho gusa ugakandaho urutoki, mu by'ukuri ntabwo bigoye. Dushimira abakoze subscribe, baratuzamuye, dutegereje namwe abo bazagira hano, abazabikora turabashimiye kandi turabyizeye. Iga gutezanya imbere ni byiza. Tubavane tudatinze, reka tugira ngo tuvuge ibyaranze no munsi tariki 26 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026. Reka dutangirire mu misozi miremire y'umurenge. Reka dutangire ku nkuru ejo mu aho bita mu nkengero za Minembwe, z'umujyi wa Minembwe, mu Rugezi, ku Irumba, mu Tigita, aho ngaho hafi aho haba imigwano ariko itabaye igihe kirekire. Abagizi ba nabi baraje, ariko ku Irumba ni nkaho ngira ngo bagwanyeho gato nk'amasaha abiri, ariko basubije inyuma umwanzi. Bashaka icyo bakeneye no kurimbura mu by'ukuri ubwoko bw'abanyamurenge buri hariya Minembwe ndetse n'umurenge muri rusange, ariko basubijweyo. Nanone reka tuze rero uno munsi tariki 26 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026, Minembwe no mu nkengero zaho babyutse amahoro. Ni ukuvuga mu Rugezi, mu Gahwera, za Karingi n'ahandi ugakomeza no mu Mikenke no ku Ndondo yose, babyutse amahoro, nubwo nyine bugarijwe n'umwanzi, abanzi baba bari hafi aho, ariko babyutse amahoro. Gusa nuko mu burasirazuba bw'umujyi wa Minembwe, abo bita hariya mu bibira bya Mukoko, humvikanye amasasu mu gitondo cy'uyu munsi. Ariko haherereye ujya mu Rusuku, ukomeza ujya mu Rusuku, ni nkaho humvikanye amasasu, ariko ntabwo yageze hafi n'umujyi wa Minembwe. Wenda amatoke yo kumenya ibyabaye turaza kubimenya uko bigenda kose. Ikindi ni uko ubu ku makuru tufite ni uko mu Bibogobogo, ubwo ni muri Mwaye Plateau, ni ukuvuga ngo batahazi, uzamuka uva ku kiyaga cya Lake Tanganyika uzamuka mu misozi mu Bibogobogo. Amakuru twakesheje umuturage utuye aho batubwiye ko mu gitondo cy'uyu munsi tariki 26 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026, amapozisiyo cyangwa se aho mu birindiro by'abasirikare b'Abarundi aho bari mu Bibogobogo, ko abenshi bahavuye bagana mu Minembwe kugira ngo batere Minembwe, ngo barashaka kwigarura umujyi wa Minembwe. Icyo ngo mu mapozisiyo yabo barimo basanze badahari. Wenda ashobora kuba atari bose, ariko iyo nkuru niyo twabashije kwakira, ngo barashaka kwifatira Minembwe. Ubu rero iyo migambi bafite, ariko ntabwo mu by'ukuri bazayigeraho. Indi kuri tubafitiye ni uko wenda turasa nk'abatindaho gato, mu by'ukuri nabashikaza ngo nyamuneka muyikurikirane. Wenda turayivuga mu ncamake, ariko muyikurikirane rwose inkuru tugiye kuvuga. Ngira ngo nejo hashize
umudepite w'umunyamerika w'umudamu witwa Sheila yakoranye ikiganiro n'umunyamakuru witwa Hariana. Ni wa umunyamakuru witwa Hariana ni wa munyamakuru ukunze kurega leta y'u Rwanda, avuga ko ngo ifasha M23, ndetse avuga ko na M23 ikora ubwicanyi, mbese ahora aregera asabira u Rwanda ngo barufatire ibihano. Umunyamakuru witwa Hariana niwe ukunze kurega u Rwanda. Noneho yakoranye ikiganiro n'umudepite w'umunyamerika witwa Shelia. Noneho reka tubabwire mu by'ukuri magambo make ibyo baganiriye. Ni byinshi ariko turageza tuvuge duhine magambo make, ariko ndagira ngo mubikurikirane mu by'ukuri. Umunyamakuru Hariana ko twamuvuze, uko bamusubije bagiye bamusubiza uwo mudepite witwa Shelia w'umunyamerika, uko yagiye amusubiza, yaramubwiye ati ntabwo tuzakomeza kugendera kuri raporo z'abantu bazitanga bicariye muri Amerika. Ni ukuvuga ngo yarimo abwira uwo munyamakuru, uwo mudepite Shelia yarimo abwira umunyamakuru witwa Hariana wa wundi ukunze kurega leta y'u Rwanda ayisabira ibihano, yaramubwiye ati amaraporo muduha mwe abanyamakuru, wowe Hariana, murega u Rwanda, murega M23, bira byose, ati ntabwo tuzakomeza twakire amakuru cyangwa se za raporo zitangwa n'abantu bibereye bijyamiye hano muri Amerika. Ni ukuvuga ngo muri hano muri Amerika, urumva? Ati rero amaraporo yanyu tuba tuyemeye neza. Ikindi yamusubije, aramubwira ati ntabwo tugomba gusa kumva cyangwa kwakira amaraporo avuye mu bantu gusa bari mu ruhande rwa Kisekedi. Oya, ntabwo tuzakomeza kumva gukurikira amaraporo mutanga y'abantu gusa babogamiye ku ruhande rwa Kisekedi. Ati amaraporo ntabwo ariyo tuzakomeza kwakira. Ikindi yamusubije, ubwo turimo kuvuga uwo mudepite uko yarimo asubiza uriya munyamakuru. Ikindi yamusubije, yaramubwiye ati barashaka kuzatumira abaturage barashaka kuzatumira abaturage batuye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kugira ngo nabo babashe kubumva, bavuge ibibazo byabo nabo babyumve, atari kumva gusa abantu bari ku ruhande rwa leta iyobowe na Kisekedi. Ati rwose turashaka nabo kugira ngo tuzabatumire baze muri inteko yo muri Amerika, nabo tubabaze, nabo batugeze ibibazo byabo, nabo twumve ubuhamya bw'ibibazo byabo barimo gucamo. Ati turashaka abaturage bo mu burasirazuba bwa Kongo nabo bazaze bivugire, atari kubakira amaraporo gusa mwe muhora muduha abantu bari kuri side ya Kisekedi. Atari ko wenda ikibazo nuko badashobora kubona visa, atari ko tuzakora ibishoboka byose wenda tubashakire visa bagere hano muri Amerika. Umva rero ibintu yarimo agenda avuga, arasa nkaho yarimo twabyita ko yarimo kumwaza, mbese gukoza isoni uwo munyamakuru. Yamuciye amazi mu nivugo. Hanyuma ikindi uyu Hariana noneho arabaza, Hariana abaza uwo mudepite, aramubwira ati bamureke ari uvuga amakuru, kuko amakuru ibijyanye n'imigwano y'ibibazo biri hariya mu burasirazuba bwa Kongo, ati bamureke ari uvuga amakuru y'Imasisi no mu Minembwe n'ahandi hose harimo kubera intambara. Ati kuko niwe ufite amaraporo, niwe uzi, ufite amakuru ahagije. Uwo munyamakuru Hariana niwe wabajije uriya Shelia umudepite umunyamerika. Hanyuma wa mudepite dore uko yasubije uriya munyamakuru Hariana, aramusubiza aramubwira ati ntabwo dushaka ubuhamya bwawe kubera yuko wowe uburi ubogamiye ku ruhande rwa Kisekedi. Urumva ukuntu yamugendamo amusubiza ati wowe ntabwo dushaka ubuhamya bwawe, wowe uburi ku ruhande rwa Kisekedi, kuko ni ukuvuga ngo amakuru yawe ntaba yuzuye, ntabwo aba yujuje ubuziranenge mu yandi magambo. Hanyuma
sorry, uyu munyamakuru nawe kandi Ariana arongera asaba umudepite aramusaba amubwira ati turifuza ko u Rwanda na M23 bazafatirwa ibihano hanyuma kubera yuko ngo waciye ku masezerano cyangwa se batubaje amasezerano ya Washington. Dore ukuntu uyu mudepite Sheria umunyamerika yasubije umunyamakuru Hariana. Yaramubwiye ati ntabwo tugomba gufatira ibihano AFC M23 kubera yuko AFC M23 ntabwo irebwa n'ari amasezerano ya Washington, ntabwo bireba. AFC M23 ntabwo yabaye muri ari amasezerano kandi ntabwo yasinyeho. Ubwo rero ntabwo uravuga ngo tubafatire ibihano, dufatire M23 ibihano kubera iki? AFC M23 ntabwo irebwa na biriya biganiro cyangwa se ari amasezerano ya Washington. Hanyuma urumva mu by'ukuri mvuze muri make gusa ku byo yagiye amusubiza, ariko aho ngaho donc yagiye amuca amazi, mbese ni nko nabyita gute, kumukoza isoni, mbese kudaha agaciro biriya birego byose bira munyamakuru Ariana. Mu by'ukuri uyu munyamakuru ni umuntu ubona ubogamiye cyane kuri leta yowe na Kisekedi, ariko nibyo yagiye amusubiza. Umva rero mu by'ukuri ndetse hari aho umudepite nayo yaravuga ati ahubwo barashaka ko AFC M23 nayo yazaza bakayumva. Ni ukuvuga ko birashoboka rero ko AFC M23 nayo yatumirwa muri Amerika kugira nayo igezeyo ibibazo byayo. Uwo mudepite niwe wabwiye umunyamakuru rwose, aramubwira ati ahubwo turashakana abaturage bo mu burasirazuba bwa Congo ndetse na AFC M23 ubwayo nka parti politique cyangwa se nk'abariya ko babita nk'icama, mbese ko nabo azaza nabo tukumva ibibazo byabo. Ibindi biri imbere tubizi, ariko ubyo ndimo kuvuga nibyo umudepite yagiye asubiza uriya munyamakuru. Tubitinzeho gato, ariko mu by'ukuri urebye neza ntabwo yahaye agaciro, donc yashatse kwerekana kuko uriya munyamakuru twavuze Ariana ko abogamiye cyane kuri leta ya Kisekedi. Ni ukuvuga ngo ntavugisha ukuri uko cyangwa ngo avuge ibibazo abanyamurenge n'abatutsi mu burasirazuba bwa Kongo bahura nabyo. Aho ikindi cyantangaje ni ukuvuga ngo uyu munyamakuru ni gute yavuze ngo yasabye ngo bareke avuge ibibazo bya Masisi no Minembwe, avuge ibibazo bya Minembwe. Yarahageze se? Arahazi se? Ko namakuru amubwira ko abanyamurenge bishwa buri munsi za drone leta ya Kongo ya Kisekedi bice kagira gute, ko atabivuga, ko atabidenonsa, ngo bamureke avuga amakuru ya Minembwe. Arahazi se? Yarahageze? Nibyo bavuga atabyemera? Nibyo yamusubije mu by'ukuri. Urebye neza yamuciye amazi, ntabwo yahaye agaciro bya birego bye ahora arega. Indi nkuru nuko naturora cyane, indi nkuru nuko uyu munsi muri kereraga uyu munsi twayivuze, uyu munsi za ngabo zari mu biyogogo z'abarundi izinshi zakomeje kwigira ruguru ziza mu bice bya Minembwe kugira ngo zihigarurire, ariko mu by'ukuri ntabwo bizashoboka. Turabwira abarundi nako abarundi leta ya Evariste ibyo baza buri munsi kwangiriza no gushaka kurimbura abanyamurenge, ntabwo bazabigeraho kuko baremwe n'Imana kimwe nabo. Indi nkuru ya nyuma nuko dukurikije orere cyangwa se calendrier, habayeho conference muri Canada, muri Ottawa, mu murwa mukuru wa Canada, ejo tariki 25 z'ukwezi kwa kabiri mwaka 2026. Ni conference yari iyobowe na Ministre Muyaya Patrick, umuvugizi wa leta ya Congo. Habayeho conference, urebye neza conference ibyo bashaka kuvuga wenyine yarabyivugiye Muyaya, aravuga ati
barashaka kugaragaza ibibazo biri mu burasirazuba bwa Congo bimaze imyaka 30 kandi cyane cyane arega u Rwanda ko arirwo rubitera. Kandi akavuga ko ni ukuvuga ngo ibyo arimo bivugwa muri iyo konferanse, kandi akavuga ko u Rwanda ati rurashaka kwifatira uburasirazuba bwa Congo kugira ngo bakomeze bahifatire bazajya bacukura amabuye y'agaciro. Mbese nibyo yashatse kugira ngo avuge cyane muri iyo konferanse. Ndetse ikindi yavuze aravuga ati ibintu bashinja leta ya Congo kubijyanye n'amadisikuru ya DN cyangwa se amadisikuru ahembera urwango, ati rwose nta kibazo twe dufite, amoko yose tubanye neza amoko yose. Ubwo ni ukuvuga ngo abayatumiye n'abagabo bamwe b'abanyamurenge bamwe nyine batagenda neza, ubwo batumiye kugira ngo agaragaze ko nta macakubiri muri Congo ahari, ko nta jenoside nta bwicanyi bukorerwa abanyamurenge. Nibyo en fait urebye objectif principal yiwe nibyo muri iyo conference. Nanone Beatrice Gisaro, umukobwa wa Depite Gisaro, Ntwari Gisaro rwose abenshi baramuzi, Ntwari y'abanyamurenge. Umukobwa we Beatrice Gisaro nawe ubwo ari muri Canada. Dore ukuntu yavuze, aravuga ati ma parole est mon droit, nul ne peut me la confisquer. Ni ukuvuga ngo ari muri Canada nawe Beatrice Gisaro aravuga ati mu magambo ashatse kuvuga ngo mfite uburenganzira ku ijambo ryanjye, mfite uburenganzira kuvuga, donc kugira ijambo, mfite uburenganzira, nta muntu ushobora kunyambura ijambo ryanjye. Aravuga ati nous serons à l'université Saint-Paul. Ni ukuvuga ngo aho iyo konferanse yabereye ni kuri université bita Saint-Paul. Ubwo Beatrice Gisaro aravuga ati tuzajya hariya kuri université ya Saint-Paul. Nous serons à l'université Saint-Paul. Ni ukuvuga ngo tuzitabira natwe iyo konferanse, nicyo nshatse kuvuga. Nanone ibyo byose birimo gukorwa, wumva Minisitiri Muyaya icyo ashaka n'iki nta kindi, ni ukugira ngo akomeze gusa agaragaza ishusho itariyo, avuga ko abanyamurenge nta bwicanyi barimo gukorerwa, ndetse akarikana n'abandi banyamurenge babandi twavuze batari mu nzira nziza, avuga ko babanye neza nta kibazo. Niyo urebye objectif principal y'iyo conference ya Minisitiri Muyaya ni ibyo cyane yashatse kuvuga. Ariko rero nanone turashimira abanyamurenge ndetse n'izindi nshuti zabo, harimo n'undi nabonye umurundikazi, nabo bakoze imyigaragambyo cyangwa se manifestation. Wenda nibishoboka twabagezaho iyo video, nabo bamagana rwose Minisitiri Muyaya nabo bazanye bose kubyo avuga, kuko ashaka guhisha ko nta bibazo abanyamurenge bagumura nabyo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo abanyamurenge bakoze imyigaragambyo manifestation, donc hafi aho ngaho iyo conference yabereye, bagaragaza akarengane kabo. Ni ukuvuga ngo bashaka kunyomoza ibyo Minisitiri Muyaya yarimo avuga, ko ibyo avuga ari ukubeshya. Ubwo baje gukora manifestation. Turabashimira rwose n'intwari kandi bagize neza cyane. Nshuti bavandimwe, muzi kuri magambo wenda ahinye nibyo, turabashimira rwose abakunzi bacu. Umuntu ugera hano bwa mbere ku kinyamakuru cyacu akandi rwose dushirireho subscribe, azaba agize neza. Kugira neza mu by'ukuri ni umugisha, kugira neza nta ngaruka mbi bigira. Murakoze cyane, mukuri subscribe rwose kugira ngo tukomeze tubashakire amakuru, tugire courage natwe yo kubashakira amakuru kandi tubageze amakuru agezweho. Murakoze cyane kandi Imana ikomeze ibagirire neza. The community of Banyamulenge and also the Tutsis from the region to denounce the coming of Patrick Muyaya, who is the government official spokesperson of the government of Kinshasa, who has been lying for the last few years. The government has been committing crime against humanity. They have been bombing villages. They have been killing children and women. And Muyaya is here lying that he's promoting peace
there is no peace that he's promoting. He only has propaganda. He's lying to the Canadian government. We are very, very sad to see our government welcoming somebody like Muyaya, who is a liar representing a government that is killing its own people. The government of Congo has been killing the Tutsis, Congolese Tutsis, in north and southern Kivu. They have been bombarding. Even today, they have been bombarding villages, killing innocent civilians. That government does not deserve the Canadian audience. We denounce the coming of Muyaya. We denounce the government of Kinshasa for what they have been doing. They have been committing crime against humanity. We are here to ask for peace and justice for the Banyamulenge community and for the Tutsis in the region. Thank you. Nous disons à la communauté internationale, nous disons au gouvernement congolais, arrêtez de massacrer les Banyamulenge et la communauté Tutsi qui est en République démocratique du Congo. S'il vous plaît, on perd chaque jour, nous sommes en train de perdre plusieurs personnes avec des drones, des gens qui ne sont pas armés. On tue nos femmes dans les villages et plusieurs, on les découpe. On demande que ces massacres puissent arrêter. Nous voulons la paix. Nous demandons la paix. Et ceux qui sont complices, la communauté internationale, nous savons très bien que les massacres qui sont derrière, c'est aussi des massacres et des guerres minières. S'il vous plaît, nous sommes en train de finir chaque jour. Il y a des femmes qui sont en train de mourir chaque jour. Arrêtez les massacres des Banyamulenge, arrêtez les massacres de Tutsi. Le Congo nous appartient tous. Ok. Alors la raison pour laquelle on est ici, c'est parce que nous on est... Ça marche pas. C'est pour la pause peut-être. Ok. Alors, on est ici en tant que Burundo-Canadien, mais on est originaire du Burundi. Alors vous savez, dans la sous-région, on a des graves problèmes. Les Tutsis, c'est comme s'ils n'avaient plus le droit de vivre. C'est comme si on doit nous tuer. Si on va au Rwanda, on nous tue, on va au Congo, on nous tue, on va au Burundi, on nous tue. Où est-ce qu'on va aller? Est-ce qu'on n'a pas le droit d'avoir quelque part où vivre? Les femmes sont violées, les hommes sont tués, tout le monde est réfugié, tout le monde est chassé de chez lui. Pour quelle raison? Est-ce qu'on n'a pas le droit de vivre? C'est pour cette raison qu'on est ici. Parce qu'il y a ces gens qui ont été acceptés, qui ont eu le droit de parler comme, je ne sais pas, avec tous les honneurs, alors que vous le savez, qu'est-ce qui est en train de se passer chez eux. Je suis originaire du Burundi, je vous le dis. Vous avez vu les FDLR rentrer au Burundi. Vous savez ce qu'ils ont fait au Rwanda. Et qu'est-ce qu'ils vont faire chez nous? Aujourd'hui, on a écouté des audios quelque part où les Banyamulenge sont sortis des voitures. La seule raison, vous savez, quelles sont leurs fautes, c'est quoi? C'est juste leur visage. Comme si on avait choisi de naître comme ça. Personne n'a choisi de naître comme ça. On est juste né comme ça. Ça ne devait pas être une faute. On ne doit pas être tué à cause de ça. On ne doit pas être chassé à cause de ça. Les femmes sont violées. Vous avez vu les images. Les enfants sont tués. Les Banyamulenge sont encerclés. Ils n'ont pas le droit de se faire soigner. Et notre pays, le Burundi, il contribue à ça. Et on est venu ici pour dire non. Et Muyaya est ici pour donner un message qui est contraire, il est en train de mentir, vous le savez. Alors on est là pour dénoncer cela. On n'a pas eu peur du froid, on n'a pas eu peur. Vous savez, il fait tellement froid. Vous avez vu les mamans qui sont ici? Tout le monde est là parce qu'on veut vivre. Est-ce que vous voulez vivre? Oui. Est-ce qu'on veut vivre? Oui. Est-ce qu'on a le droit d'avoir où? Un pays? Oui. Oui. Est-ce qu'on a le droit de vivre chez nous? Oui. Est-ce qu'on peut arrêter d'être réfugiés chaque fois? Oui. Absolument. Et merci, c'est pour cette raison qu'on est là. Et on est fort. Et même s'il reste une seule personne, on va y arriver. Oui. Merci.